twatangiye turinjira kugira ngo turebe neza ihoteli nziza y'icyitegererezo iri ku musozi mwiza wa Kanyinya. ku bantu bafite nk'iminsi mikuru, iminsi mikuru, ubukwe, amaniveriseri, hoteli izi, ibyo byose hano haba hatuje kandi hameze neza, buri wese yahagera akabasha kwishima. Ubu naho umuntu umwe cyangwa ni batatu bararamo hano? Naho umuntu umwe. Umwe akaryama? Umwe kabisa. Cyagenewe umuntu umwe? Ariko ashaka kuzana na mugenzi we. Bari kuruhuka. Ese ko mbona gikoze mu gikumbo nari ni imbaho, ni ibiti, ko mbona ni bwoko kikubona nk'igisanzwe? Gitanda ni bwoko? Iki gitanda cyo ni umwimerere, ni made in Rwanda. Ni made in Rwanda? Ni ukuvuga ngo hari igihe nk'abantu baza bakadusaba yuko tubategurira inka yose. Inka yose n'amahembe ariho? Umwihariko wacu tugira nk'ihene yo mu ifuru udashobora gusanga ahandi. Ikomoka muri Aziya? Muri Aziya rwose. Ubu yambutse inyanja rwose. Tugeze hano mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Mweru, umudugudu wa Mweru. Hari hoteli nziza cyane y'amabengeza iri mu mabengeza ahantu hari amafu hejuru ya Nyabarongo. Tukaba duhamagara abantu kugira ngo nabo bazaze kureba ibyiza tuhasanze. Turatangiye turinjira kugira ngo turebe neza hoteli nziza y'icyitegererezo iri ku musozi mwiza wa Kanyinya. Iyi hoteli ko ahantu rwose hateye amabengeza cyane, buri wese yagombye kuza no kuhatemberera kugira ngo aya mafu amugereho. Ni ahantu ubona hatuje, ahantu heza, ahantu harimo inzira eshatu zinjira, aho usohokera n'aho winjirira hatandukanye, ku buryo mbese mpagutuye. Ndagutuye kubera ku byiza byaho mpabonye, nta n'ahandi ndayibona, singiye kubeshya. Tukaba turi kugenda tugana neza mu marembo ya hoteli. Aha tugeze mu marembo ya hoteli, ndareba hoteli nini cyane nziza. Nta n'ahandi ndayibona aho bigereye. Ndabona tugeze ku bakozi baho, muriwe neza. Twari tuje kubasura no kuri hoteli. Murakoze. Muraho. Tuvuye ku kinyamakuru cyitwa Igisabo Televiziyo. Tukaba tuje kubasura kugira ngo turebe ibyiza mufite hano muri hoteli. Ni karibu. Murakoze. Ahantu rwose hameze. Turacyakomeza kwinjira, baduhaye karibu, tukaba tugira ngo tugere. Ni ahantu hanini cyane ku buryo udashobora no kurenza amaso iyi hoteli. Tukaba tugize ku cyapa kigana aho bakirira abashyitsi. Ndabona hari aho bakirira abashyitsi, hari icyumba cy'inama, hari na bare na resitora. Tukaba twerekeje aho bakirira abashyitsi kugira ngo turebe ibyiza by'ino hoteli no kurushaho badusobanurire uburyo ikora, uburyo igihe atangiriye, serivisi batanga. Gusa ikigaragara ni uko ushaka we gushyira amatsiko wahizira, kuko nanjye byandenze ndibaza niba yari mu Rwanda. Nabanje no kubaza niba atari mu Rwanda, ariko atari ko ndi mu Rwanda. Batari mu murenge bita Kanyinya, hejuru ya urenze gatoya ku Kitinyoni, mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Nyarugenge. Ndavuga none se ko nahe ndabona hameze gutyo, bati nuko nyatu n'Imana yahishakiye kugira ngo hamere gutya. Nuko mfata akabando kanjye ndazamuka mba ndahageze. Gusa ikintangaje ubwo uko mpageze n'uburyo mpabonye, nibaza nti abantu barahazi. Mbese wowe hano urahazi byibura wowe? Reka nkumara amatsiko rero. Zamuka ku Kinyoni hariya, uzamukiye urenga ya makorosi, ukiyarangiza muri metero imwe gusa urabona icyapa ikaboko k'ibumoso, urabona ahantu handitse ngo Kanyinya Hills Hotel. Ni aho ngaho, uracyamira itarenze itatu uraba uhageze kuri hoteli nziza y'amabengeza. Tuhasanze umugabo hano. Muraho cyane. Reka tubasuhuze. Ngiye nitwa Niyonkuru, nkorera televiziyo yitwa Igisabo. Mwebwe mwaba mwitwa? Nitwa Iradukunda Emmanuel, ndi manager wa Kanyinya Hills Hotel. Twari tuje kubasuhuza kugira ngo turebe imikorere myiza mufite muri hoteli yanyu. Batubwiye ko ari icyitegererezo muri Kigali. Twagenda mubishoboye muhadutembereze. Tumeze ni karibu. Murakoze cyane. Hoteli yanyu rwose ndabona ari nziza cyane rwose. Sinzi niba n'abandi ariko babibona ko ngiye ndabona yandenze. Hoteli yanyu hatugeze ni hehe? Kuri reception. Iyi ni reception. Nubwo ko niho mwakirira ababagana. Rwose ndabona ko byanditseho. Umusore aba yiteguye kubakira neza. Ndabona n'abari umusore mwiza cyane. Muraho neza?
muri mwakira abantu hano mukunda kwa cyane n'iki cyane nk'umuntu Kozi kama na jana sikuwa tuliana hadi kuyango, kuzi atua chenyeza, kana kazi chenyeza mukomesi, niwe yangu kuzi. Ini public toilets. Ugonu kuvuga? Ni toilet. Ni abashitsi, baje mu bintu kana babanza kuhiriro. Abashitsi bari, ari hano kuri reception cyangwa se bakubwe. Aba harimo ibicanwa bagasa kugira. Oya birumvikana, mbere ko yenda atangira se ndo ku badamu, ari hano ku bagabo. Aba na abadamu, aba n'abagabo. Biza cyane ndaga ko ni hake wasanga reception ifite naho umuntu atayihirira ati bavunika hari nk'igihe umuntu wa mugane yava nko ku rugendo ariko ashaka bitarangiza ibibazo bye no muhita bwikemura ndabona mwarabikemuye muri Kanya Kanya Hizi Hotel ubwo ubu twerekeze hehe tugiye kuri bar mu tujyanye kuri bar yes hamwe abantu bicira Kanyota yo cyane rwose ariko ni byiza bose aha rero ni indi bar turi gutegura iyi ni nshyashya muri kwa yunganira ihari ingwani yunganira ihari kubera ko ari nto turi kwisana mu minsi iri imbere mu cyumweru kimwe turatwaye birumvikana ni no mu mpeshyi cyaka n'ikishi bugomba kugira hani ahubwo nubona mugomba no kuno kwa no kugira na hagatatu kaba hatatu ni muki hatugeze ni turi gutembera tumbona ari heza cyane amafu ariko se hano mujya mugiye gushyuhe ko ari amafu gusa ubushyuhe nta reka ntaho ubwanyu biragaragara ni mu mafu dufite good climate good weather cyane mbese ikirere ni cyiza tujya hano tugeze ni hehe aha ngaha ni kuri bar aha ni hamwe batwicira Kanyota mwaramutse neza uko mubibona dufite dekorasiyo dizayini ya kinyarwanda n'amahembe ubona ko ari meza cyane hanyuma se icyaka ngo mwayitsinze muri nta kibazo ibanga ni irihe kugira ngo uyikemure umuntu uri kugira inyota ufite ibinyobwa bw'ubwoko ki niko ndabona firigo zuzuye ama etajeri yuzuye bazifite utubwira iryo banga natwe twicaye Kanyota kubera ko uramutse twazamutse ntabwo twagira inyota twagira amafu nk'aya ngaya urakaze cyane reka muraza kuza twereke n'ahandi ngo turaza twicaye kano Kanyota ko nta wagira ikanyinya ngo agire icyaka n'aya mafu mabona imigano niyo mwateye cyangwa mwayihasanze imigano twarayiteye niyo mwateye ko wagira ngo se ni karemani hamaze imyaka n'imyaka imaze igihe kinini cyane hanyuma tugiye mu byumba ubu ngubu tugiye mu byumba aho abashyitsi baruhukira cyane rwose tugiye kubereka ibyumba hanyuma tugende tubereka buri kimwe yego rero so ibyumba byacu ndabona mfite na korodori z'abantu banyuramo nta kibazo bisanzuye rwose bini byiza leta ihora ishishikaza abantu gushora imari mu bakerarugendo nari no kumwafasha iya mbere mu kuyumva ugeze nk'aha ngaha bihita byerekana ko ubukerarugendo mu rwanda rwose bwitaho kandi n'abantu bashobora kubona hano baruhukira nta mbogamizi ntaki ubu kubona se ari umuhanda n'imodoka ijyamo se kubera uruhande rw'imodoka mbese twebwe twariteganyirije ahantu hacu haragutse mu buryo buhanitse nuko ugiye muri isanzuye nta kibazo agiye ngo ngiye mu muhanda usanzwe wa kaburimbo nta kibazo gihari n'ufite ubumuga urabona ko ari rampe abafite ubumuga nta kibazo nta esikariye ntaki twaca hano nkabanza nkabereka korido aha ni muri koridoro ari muri koridoro ibyumba byo muri koridoro turabanziriza kuri iki ibindi birimo abakiriya ariko ndabereka aha naho muteguye indabo none se ivaze iriho ni igiti cyangwa ni iyi ni vaze ikoze mu buryo bw'ibumba ariko mu by'ukuri umuntu atari ubu naho umuntu umwe cyangwa batatu barara muhanda naho umuntu umwe umwe akaryama umwe kabisa ariko cyagenewe umuntu umwe ariko ashaka kuzana na mugenzi we bari ku nta kibazo hanyuma ubu ni umuntu umwe ni cy'umuntu umwe ni ukuvuga dusobanura uburyo umuntu yinjira mu cyumba uko umuntu ndabona mpageze se ntamenya uko mpifata ubona harenze nubwo bari cyo umuntu umwe ariko ndabona na batanu bakira aho n'ibyo batanu bakira aho se aha ngaha rwose hagenewe umuntu umwe ariko
n'abantu babiri kumwe na se baje. N'ibikoresho byinshi ndabona ububati, ndabona amatelefone, dusanze uburyo icyuma gikoreshwa. Hanyuma ageze sinzi uko nabigenza, nabyifata mu buryo yes, nagiye mu byo mwabitsemo nabihenze. Nuko mubibona iyi ni telefone eh, mwamwumvise isoni. Iyi ni umukiriya uri mu cyumba arahamagara, arakanda. Niba agiye guhamagara, niba akeneye ubumpamagaye na resepsiyo barangwa mu gice cyane rwose. Resepsiyo ni kangahe? Ijana. Ijana, ijana. Ari kuyivugiraho. Ni ukubera ko mufiteho kirabishingire ngo hanze. Umuntu yitabari muri ni room service. Okay, umuntu ushinzwe kwakira abantu kubafasha umuntu ugize ikibazo, wenda akeneye nko gutanga komande cyangwa se atiriwe abyuka ngo ajye kubabwira ati mushyireho icyayi abirangiza hano. Ni fast ahita abikora. Aha naho mubika, aha naho mu ubwo mbese ni isukuranye n'ahantu ikorera nireba. Iyi ngiyi ni Mila, muri kuyibona umuntu arireba amaze kwambara akifunganya neza mu gihe wenda abona bitameze neza ahantu yasize wenda ubona nka kataye yahengamye kwigorora akareba kabitunganya byose. Mbese urabona ko ari Mila ireba umuntu wese. Hanyuma ubwo igitanda se ko mbona gikoze mu gikumbona ni imbaho ni ibiti ko mbona ni bwoko kikubona nk'igisanzwe. Itani bwoko iki gitanda cyo ni umwimerere ni made in Rwanda. Ni made in Rwanda rwose. Ntiwagira ngo nishyize umwafashe muratomekamo cyangwa twajya amakuru utari ariko ubwo urenze urutara rwa kizungu. Rwose ni made in Rwanda, ni iby'iwacu. Biragaragara twafokasinze kuri materials z'iwacu kugira ngo bisange aba local customers bisange baze bisange iwabo ndetse n'abanyamahanga bamenye ibyo barebe ibyo dukora. Kuko iki gitanda rwose ukireba iyo ari we wese ahita atangara iyime ahangaza ahangase ni no kuvuga iyo aje akora abayemeye no gukorera nimo n'inama cyangwa n'iki ndabona harimo rwose ashobora kuhatereka imashini yiwe agakora akazi ke rwose kandi ari mu cyumba nta n'ikibazo ashobora no wenda yashatse kurira hanze kuri bariko ajyayo cyangwa se adashaka kujya hanze akabitegurira mu cyumba cye cyo kurya cyeho ngaho akiranja. Uyu muryango se ni ujyano? Umuryango ni bathroom. Eh naho ubwogero. So ukuvuga ahangaha uko mubibona rero harimo toilets. Okay, harimo ubwihero akaba naho kwikarabira. Mbese byose birangiriza hano? Byose byose ntabwo uhamagara tese tuwarete irihe ngo ajye hanze arimo hano? Mbese icyumba kiba kiri equipped, buri kintu cyose kiba kirimo. Hotel rwose ndabemeye cyane rwose byose mwaratunganye. Murakoze cyane. Gusa icyo kinagaje no kuvuga ngo ni cy'umuntu umwe kandi ndabona ngiye umugore n'abana twahirira hariya n'umukozi. Atandukaniye n'aya kugira ngo se kuvuga ngo umukiriya iyo aryamye wenda agakenera ko gucana amatara ntazi urumuri ahita akoraho rwose hano mu buryo abigenza ati se uburyo bumworoheye araryamye akora aha ngaha yiryamye yose akakira rimwe atiriwe abyuka. Nari nzi ko byaje ku rukuta ryo gukora ku rukuta hari ni ugukora ku gitanda gusa bikaka ni ugukora ku gitanda tayari atiriwe hafi. Ndabona mbese ibijyanye umuntu urayi iwanyu warara neza ibi byose bikamugeraho uko abyifuza. Murakoze cyane rwose. Ndahamya ko umuntu wese rwose wifuza kuza kuruhukira muri Kanyinya amarembo akinguye kandi ndahamya ko azaryama ahantu heza akaruhuka cyane. Hanyuma inyuma hano hari akantu k'akantuze k'agakorido I mean kabariko n'ubundi
umuntu yashaka kwenda kandi umuntu yashaka kugira kujya hanze nkuko nabibabwiye ashobora kuri ushaka kurira hanze agasohokera mu gihe wenda adakeneye kugira ngo yumve okay adakeneye kurira mu nzu yes dorere nabo bateguye urubu nayo gafatira ameza akayishora hanze ariko se ahubwo ndabona ariho nakwize no kuvuga araza araza kwica kwa kameza akamukacyanike rwose yafata agacyayi agafata ibyo kurya ari kumwe n'umukunzi we akumva aranezerewe rwose nta kibazo nkagenda avuga akanyinyahiriza hoteli ko ari ahantu aya biragaragara ko yose biba mwamuteguye rwose tuba twabiteguye nk'uko mubibona ubu navaga ntihenda nshakire hanze navaga agatuye mu nzu kumbi mwabiteguye rwose yari bimeze neza nta kibazo mubibona buri cyumba kigiye gifite bariko yayo buri cyumba gifite bakwani aho umuntu asohokera nabo barabifite buriya buri umwuka bose buriya afite bariko ye ibyumba dukora ibyumba byinshi cyane si gukora byinshi cyane na bose barabyuzura ibyumba rwose ibyumba toto dufite ni 38 harimo n'ikindi cya famiye umuntu ashobora kuzamo n'umuryango nacyo ndaza kukibereka cyiza cyane aha rero ni korodoro n'ibyumba byose n'ibyumba byose ibi byose ni imwe bitambo ni singo ni singo standard room mbese ku buryo umuntu wese ntabwo biba bihenze wese ibi ngibi ni singo standard room iyo ahangaha noneho urabona ibi ngibi biri hano ni 14 aba bose abakiriya barimo bose harimo abakiriya si ibyo icyo ngicyo kitarimo abakiriya agiye kubereka icyo ni cyo nanjye nzakwiranira kuri siko umuntu bose baba babifashe kare ahubwo se si njya ngo ubungubu kukuza gukoresha reservation mbere ubu ntiyasanga babimaze cyane rwose kugira ngo uze urabanza ukaduhamagara atubwira ati dukeneye icyumba wenda cy'abantu babiri cyangwa se ukavuga umubare turakikubukingira rwose ukaza ukagifata kandi n'abaza batabukiza nabo turabemera iyo bashobora gusanga bigihari ubu ni byinshi ugereranyije n'uburyo nabonye ni byinshi ntabwo byabashirana cyane rwose biri mu rwego rwo kwishimirwa na buri wese aha tujyanye ni hehe mu cyumba cya twin ubwo ni ukuvuga iki navuze twin room ni icyumba kiri mu double bed so ni icyumba kiba kirimo ibitanda bibiri abantu wenda bahuje ibitsina bashobora kuraramo nta kibazo umusore n'undi musore bakikemera n'umusore cyangwa umukobwa ku mukobwa cyangwa se wenda mama n'umwana barashaka kurarana ku gitanda kimwe niziko mbona ari inzu nyanzu muri yakwiberamo ahubwo afite ubushobozi ni ukuvuga uko mukireba rero ni icyumba kiba gifite udutanda tubiri ubu dutanda cyangwa ibitanda bibiri ahangaha rwose ni ukuvuga mbese abasore baje ari babiri n'abakobwa babiri barasharinga nta kibazo bakanabiganira nta kibazo bakaganira bagahuza urugwiro telefone ibikoresho byose birahari byose nabo basohoka hanze ntabyo kwirirwa basohoka rwose iyo umuntu agiyemo hano araza akeneye icyo wenda icyo kurya agakanda kuri telefone agahamagara telefone ya resebusiyo ni ijana agakanda agahita ahamagara yakenera umuntu wenda undi mugenzi uri mu kindi cyumba babazanye afite nimero afite nimero z'icyumba bakaba bahita bahamagara rwose bakaba byose akabirangiza rwose byose birahari ku ruhande byose noneho iyi ni tuwarete na dushe ni tuwarete na dushe iyi ni garde robe aho babika iyo umuntu akonje afata ikiringiti akiyorosa dorere ubu ni iki ni iki ni ko ni ko kuvura ari cyane ni kinini cyane ushyuhe wabukira tuba turi mu mafu hari igihe abantu batandukanye akeneye agashyuhe kuko umuntu ataje muri kanyinya hirizi hoteli yaba agiye he nk'uko abyarihandira rwose aha rwose ahandi wasohokera oya mwadutekerejeho reka tuza twiyakire tunaruhuke urabona rwose iyi niyo mu kinyejana cyifuzwa na buri wese ubu rero ndumva nagenda nkabereka ikindi cyumba bya byumba noneho nababwira ya famiye biba biri sefu konteyini biba bifite pakingi purayiveti pakingi
buri wese afite ahantu aparika imodoka yazanye buri wese akaza yinjira iwe rwose ibyo byuma ari byo biri popular uburyo usanga byose biyuzuye hari igihe tubura n'icyo kwerekana birumvikanaerekana rwose nuko wenda mudutunguye turaje tubereke icyumba kimwe muri ibyo ngibyo kubera ko ibindi bifite abakiriya hanyuma tubereke n'ikindi cya famiye urumva turaba dusohoye nta kibazo biba bihagije urebye ibigezi twabibonye tubona ibyumba bisanzwe tubona ibyumba abantu babiri bashobora kwiyakiriramo turiya tumva ko mwajyaga mwakira n'amakipe hano urumva ko amakipe babiri bararana baba bagafite ibyumba byabo cyangwa urese bagafite icyumba cye urese bagafite icyumba cye icyumba cye rwose aya rwose nta iyi ni hoteli ikwiye kwizerwa kwishimirwa merci beaucoup ubu wajya ngo urambwire ngo tujye tugiye mu byumba biba bifite private parking mbese umuntu ni nk'aho aba agiye iwe ameze nk'ugiye iwe uyu mugabo tugeze bose we ni uyu mugabo icyo ashinzwe aba ashinzwe gutanga imfunguzo kariya kantu kari inyuma bita rumrak ni akaba kariho imfunguzo urabona ko nari babwiye urabona ko zashize imvune rwose aba yagiye azitanga hararegisitari umurambi mwiza ari wa kanyinya hizote aracyatumiza ahantu hose dukeneye twari dufite amasiko kuko batwe kera bakayari hoteli nziza cyane yari ku musozi wa kanyinya turemera tuva i kigali tuza n'amaguru tureka tuharebe rwose tuze tunarambagira umurambi wose kuva k'inyoni twaje n'amaguru kugeza tugeze ahangaha ariko iyo batubwiye dusanze ari ukuri rwose nta n'amwe batubeshye hari agasembombonye ariko nako kariya kitwa mbiki kariya agasembombonye kariya kantu ni inkende inkende nizo mworoye zifasha abagenzi kuruhuka ni iki byose izi ngizi rwose ni izifasha abagenzi kuruhuka abana baje bazanye n'abandi aha baba bari bututse mu buryo twikina gusa rwose bagakina nazo hari n'abantu bakuru bazikunda oya nabonye gasa neza dufasha muri entertainment ntakubonye rwose turidagaduye mu biti natwe umuyaga umenye tugwa neza uno muyaga cyane hoteli rwose avuga ngo wambukeze namya ko kera abanyarwanda bagomba kujya bagomba kujya basura ibyo kwicaye ariko ese kaga simba ariko yaba kwishimiye abashyitsi buriya mu bagaburira buriya se mu bugaburirwa ni ikintu cyo mu bugaburira kiriya gisimba ntabwo tujya turya inyama turya ni vegetariyani nk'imbuto n'ibindi ibihingwa byose ni iki n'imboga n'ibijyanye na ibirayi amakeke ariyo mpamvu karamba ntabwo ibiryo inyama ntabwo inyama bikabije inyama bavuga ko ngo risa ari nziza aba yadoda mu buzima nubwo tuzikunda bwose rwose icyumba rero gisigaye kiri hepfo aha hose barimo abantu uwo ari wese yahasa cyane bivuga kuva haruguru ibi ni ibyuma byose ni by'abantu mbese iyo dapfiramo twavuye inyuma nuko guta bigera ku icumi nabyo kugera hariya ni ubu kiriya kintu cyumba cy'umuntu simbona asa nk'inzu mwageneye umuntu ahubwo uwasha ntiyahibe ni nk'inzu rwose ni kotege ntabwo biba binahenze ko bambwiye rwose iyo kuyanzanye n'ibira hano urabona na hafi bitagoranye inzu urabona kuyibamo ari ibintu byiza cyane ahantu hose barimo hose harimo abakiriya aka gasimba wantize akantu kano gasimba harako ko kagira gahereza agasimba turebe ko abantu barasakira muhereza umunini agasimba rwose ndabona karizera hano akira ushobora kuba kakira kaguze impanuka irakoze simba kange rwose ndabona nkohereje akira tu kare kose rwose ubu kameze neza rwose amafunguro kayabonye se kuba katansubije se kazi ko nagahaye ntidusange ndoroshya kihere nawe kagize ubwoko buriya karagira ngo kabanze gafungure gahabwe kabanze karangize uriya yameze neza rwose aho n'udusima tuza kwifata amafunguro ahangaha
turahereza kariya n'ubundi kuri kiriya yeah, cyumba kandi ngiye nabonye kurenga. hariya Haba twinshi, ahoze haba twinshi watutse kwa rwose, dutemere hose ari mu byumba byagenewe ba abashyitsi, ibyo twita VIP cyangwa ibingibi tubyita double rooms. Ngiye kubereka igisigaye ya double, ibindi byose biri byose byumba ba byose. Oya, nanjye muzambika icyuma zanjye nza kurara rwose. Ni karibu wacu, ndabona ari mu rugo rwose, tubakirana nayombi nayombi ariko niyo gahunda ya leta itubwiza ko uba kwakira abantu nayombi bakugana nayombi, ku buryo n'ubutaha iyo agarutse we ataha yishimye kandi akagenda afite amatsiko yo kuzagaruka rwose azanye n'abandi, afite experience nziza yo kuganiriza bagenzi be. Ati rwose Kanyinya ni ahantu heza ho gusohokera cyane cyane. Hose buri wese afite uje yigiriwe nk'umujyi w'agakinga bikaraga gakindi, urabona ko kakiri gatoya. Ni akana rwose, ariko haba hari na za nyina zirahari na za se byose byose. Umunsi mukuru wakuragize hamwe bataragera n'ahangaha tureka ture mu tweke bataraza ko umukanya wabona. Tuzi ko cyari icyumba tugiye bagiye kutwereka kimwe mu byumba bita hajya mu gitongo dubure, tubyita double rooms. Ibyumba bisa ibyumba bya dubure, icyumba gishobora kuraramo n'abantu babiri, igitanda cyagenewe abantu babiri. Ahangaha niho haparika imodoka, ahangaha imodoka rwose urabona ko n'ebyiri zajya imodoka ugafunga asigaye ugafunga kazaba witaha ibyo mu rugo. Ibi ni byiza rwose, iri ni iterambere biragaragara ko u Rwanda rumaze gutera imbere. Umuntu ashobora kugira hoteli yuzuye umusozi nk'uyu nguyu, sinzi ikindi kintu abantu bashaka umuntu yakora kintu kirenze iki ngiki. Ku bantu rwose bakunda kugeza za Musanze rwose, ahangaha ariko se Musanze aho kugira ujye Musanze n'uburi ko ari amafureshi bashaka, numva ari amafu gusa. Aha ni Musanze ha kabiri, iyo ari inkende zungiziriye buse bajya hariya. Noneho nazavuga ngo umuryango wanjye nawuza keka nzanye na basogokuru bose. Ni ukuvuga ahangaha ni dubure ya famiye yahaje hagenewe abantu babiri rwose, babiri gusaze abantu babiri bonyine bonyine. Naho ndabona kimwe ibikoresho byose birahari, ni telefone yego. Bari kuzivugiraho cyane rwose. Hanyuma kimwe n'ahandi icyumba cyo nicyumba ikingiki ni bathroom, ubwogero. Dore ubwogero bwiza cyane, hanaho bogera kuna se ubona umuntu ashaka yari amuhari ikimanyacyumba ni hanini. Kandi ikindi dufite ibikoresho n'ubundi nk'uko mubibona ntabwo wapfa kubisanga ahandi. Bakandahise bakanaroza barazamura ibarazamura gutya zamura ako kantu kazamura bisanzwe zamura ujyanye okay uranteye si iyi ni ibyo abazungu bakomeye cyane rwose. Noneho narangiza nkugira nkafunga nubwo ko korogati ziba zihari rwose, ntabwo nazizana rwose dore rero korogati n'uburoso byose bihari. Iyi ni tuwarete dore rero iyi niyo tuwarete se ubungubu, ibi byose bikemurira ahangaha. Abantu rwose bafite amafaranga bashobora kuba bafite ibintu byinshi byinshi bagenzi, ukicara neza hano akagira ndabona ni byiza cyane rwose. Hano aya ni amayesime wese afite isimeye gukoresha, aya ni amasabune wese afite isabune wese yahanaho amaze koga ari kumutsa ibirenge ukabona ni agasu koga n'ahangaha ubu ni wasuka mbese koga nta kibazo rwose, urabona ashaka ko nta kibazo. Iki se ako ngako ni ka shopu ashaka ayo gashyushye cyangwa se akazuyaje kavanga ariko se
Asiwe chumba chumba hago ushaka ngewe nazaye nabana niho nabasase ko nubuze bona muri hanini hose rwose haragutse kugira tano kera ni watubushe rwose cy'amatoriti rwose bona ko ni chumba ni chumba biroroshye ese ko ubutabizi ngewe nabaraza abana benshi bakiriramo hano nanye nkiriramo hari cyibizi ko brande ndabona abantu beza cyane rwose amajyambere mwayageze murakoze Obrero ngiye kubajyana ahantu mu cyumba cyitwa cyumba cya famiye kuko ndabibabwiye dore n'ubundi naho ngaho dufite ikiringiti byose nyine meze muri cyumba kigiye gifite ikiringiti cyo kwiyorosa mu gihe ubukonje tumeze ikiringiti rwose kandi umwihariko dufite wundi ni uko iyo umuntu akonje turamucanira Asa ibitanda bitegezwe mu Rwanda cyangwa se bivuburaye bikoze. Ibi bitanda nako nabibabwiye ni made in Rwanda. Made in Rwanda. Nabyo rwa byikore. Ufite umuntu usobanutse ukidesigning ukavuga ati muze kuma address ze za muri gitara nk'iki gihe. Cyane rwose. Ko kinyibutsa utaracyo twaryama ngo cyangwa rwose wasinyarwanda. Cyane cyane. Nabyo. Yeah. Ni uko bimeze. So ngiye kubajyana noneho mu cyumba cya famiye. Azanye umuryango we niho tumushyira. N'abana bose. N'abana cyangwa se abantu bari muri honeymoon. Rwose abantu bashaka gukora ubukwe icyo cyumba umusore wa wakoze ubu kugira ngo mbese haruhukire uko abuki rwose turacyakoze gutembera muri hoteli yitwa Kanyinya Hills Hotel nziza cyane icyitegerezo rwose ku buryo muri cyo kinyeja ndahamya ko iri mu zigezweho muri kino kinyeja turimo kuko kugira ngo uhamenye kereka wowe uhigere ubwawe uhageze ukatembera tumaze amasaha abiri tutemera ko n'ubundi turaharangiza nikerekana ko rwose u Rwanda rumaze gutera imbere ese mwakiye cogama cogama twara yacu ah ni byiza byari ngombwa cyane ahubwo ndamye ko hari n'abagihara hari batarata amafubo sinzi ko bemeye kuyavamo ya handikanye kubera gahunda z'akazi eh hagomba kugera ariko bakaza kize ko bazagaruka cyane rwose eh bazagaruka experience nziza bahagiriye erumvika Iyi ni fama y'umuntu umwe cyangwa bari benshi? Iki ni cyumba cy'abantu cy'umuryango. Umuryango umwe. Cya famiye. Batembereye bashaka kwiruhukira. Cyangwa se umugabo n'umugore baseseranye. Baseseranye cyangwa se bakoze ubukwe. Bashaka kuruhuka. Hari igihe bibagora guhita bataha mu rugo. Birumvikana. Bikaba ngombwa ko babanza bakagira ubukwe. Bakiyumvamo nyine ya mafu ya hoteli. Ya mafu ya hoteli. Bakabanza bakareba bakanezerwa rwose. Oya mwarabikemuye. Tukabakirana urugwiro oya reka mbwize ukuri nari ibyo bita ngo no kuviva namaze gushyiraho ya bimwe bita zizi kuko byandenze nyeze murakoze cyane rwose yajeje ni hoteli rwose nanjye ni bidashoboka aha ngaha rwose karibu twageze muri famiye noneho ariko makoma yajeje iki cyumba cya famiye yego rwose no kuvuga iki ni cyumba cya famiye nkuko nabibabwiye ni cy'umuryango abantu bakeneye kuganira papa na mama bakeneye kuganira n'abana abana bikina gusa babakanda y'abasiriba iyo bafite n'abashyitsi turabakira rwose hari intebe zabugenewe tuba twashyize ku ruhande tuzajya tukabashyira aha ngaha hariya naho barira saramanje noneho icyumba gifite na kicheneti cyangwa se igikoni bashaka abana kwitekera noneho bakitekera rwose ni karibu tubereke ubu ni ko ahangaha na iyo ni televiziyo abantu bakeneye kureba amakuru agezweho bakareba aho isi igeze turacana tukabereka rwose televiziyo biri mu kazi connection ona yikwa ni fast yeah iyi televiziyo niyo ni urwego rwo hejuru kuko ifite na Netflix ifite na Netflix rwose yeah biragaragara rwose ahubwo si ufamiye gutaha bibuka inzira yo gutaha cyangwa igitekerezo yo gutaha niba bakoze kwireba kigumira muri aya mafu ya hano ni mu cyumba cyiza cy'amafreshe nk'aya n'iki ngiki rwose bataha batabishaka nanjye sinataha siwe nakwemera iyo bagiye gutaha batubwira ko bari bahakunze cyane ndati rwose ariko tuzagaruka ejo ni karibu rero mbere k'igikoni mbere y'uko mbere k'igikoni reka mbere k'ibyumba
Ese ibyumba se birimo cyangwa bamubasasira hanga? Oya rwose ibyumba biri hanga aha. Ifite ibyumba bitandukanye. Eh, okay. Kuko nayo bamenyesheje twa Ni kuvuga yasanye umuryango yasotse n'abana. Noneho igihe cyo kuganira cyo kirarangiye maze no kugira no gufungura bahita iki ni cyumba. Ubu iki ni cya iki ni cyumba cy'ababyeyi. Papa na mama. Papa na mama. Ntabwo barana n'abana? Rwose ntabwo nta naho bahurira. Ntaho bahurira baheruka baganira muri salo gusa. Rwose icyumba cy'ababyeyi. Iki ni cy'abana hari inyuma. Bakaganira rwose baka umubona mubona ko hagize ubu bana bararanye byatwe cyikunda ari hanini cyane. Rwose tuba twarabateganyirije rwose mwarabazirikanye. Twarabazirikanye. Ubu iki ni ikigo cy'abantu babiri, umugabo n'umugore gusa. Icyumba cy'umubyeyi mbese cyane. Iyo ni bathroom, icyumba cy'ubwogero. Umubona ni kimwe n'ahandi bose ni hanini cyane rwose. Ntabwo mbona ari urugo bayazanye, ntabwo ari muza urugo rwose barwaje kuko inzu bayayizanye yaba byashoboka nkaba yateruye inzu yose ikayizana rwose imeze neza rwose. Ambereke noneho icy'abana cyateganyijwe abana cyangwa se abashyitsi mu gihe wenda abantu bakoze ubukwe bashatse kuryama kuharara kandi ibyumba bavuga ko ngo biba binaciriritse bidahenze cyane rwose. Ntabwo bihenze, ntabwo bihenze ibyumba byacu. Ikindi umwihariko tugira abantu bakoze ubukwe tubahereza icyumba cyo gutwikururiramo. Wari n'iki cyo gutwikururiramo? Mbese ikintu wabikoramo byose ubirangiza? Kubera ko abantu hari ababa bashaka kugikoreramo wenda mu bijyanye no guhindura imyambaro kwambariramo. Icyumba tuyemo ni cyande? Iki ngiki ni cy'abana. Ni cy'abana. Abana bazanye n'umubyeyi. Ntari kumara yanjye. So ni karibu rwose. Abana se nabo dore izi. Abana nabo mwarabazirikanye. Mwarabazirikanye rwose abana. Umwana se yaryama hano azamye ko buri bukera no kumubyutsa ntabwo yamenya ko bwakeye. Ndabona bimeze neza bisashaje aho babika imyenda yabo bose naho ubwogero byose barabiteganyije byose. Nama rwose akagira karaba rwose. Hanyuma hari na toilet ya iri public abantu b'abashyitsi bafite bari muri salo. Ni ukuvuga ko abashyitsi baje kubasuhuza bafite ahabo. Ahabo rwose. Ntabwo bajya mu cyumba cy'abana cyangwa bajya mu cy'abashyitsi. Reka reka. Byose birasobanutse. Birasobanutse rwose bimeze neza. Reka dukomeze dutembeze ku buru. Hajya ngo ugiye kutwereka yewe? Ngiye kubereka kano kantu na toyileti kajya k'abashyitsi. Ni ukuvuga bava muri salo bakaza iyo tuwari y'abashyitsi. Iyi ni iy'abashyitsi. Urumva ko ababyeyi bagira tuwarete yabo n'icyumba cyabo abana akagira ibyabo ariko ukisobanuye kubasuhuza akagira iyi. Bakeneye kwifata neza bakagira iyabo. Ibintu byiza cyane rwose. Murakoze cyane. Byagize ubuziranenge rwose. Muri make rero tukiri muri cya cyumba kinini cyane kigenewe umuryango hari aho naho yakorewe iki? Hariya ni igikoni. Hariya abatuye ngo baritekera. Tuba dufite igikoni kigezweho rwose. Mu bikoresho tudore abashyitsi rwose baritekera. Tuba ibikoresho bakenera ko wenda twabatekera. Nta mugani bafite uburyo bamenyereye kurya ibyabo nta mpamvu yo kubatekera. Batakenera ko tubatekera bakitekera. Ubwo ni ukuvuga ngo mubibona rero this is microwave. Aha ngaha ni aho basubiriza ibyo kurya. Yego. Noneho hano dufite ibikoresho. Ibi ni ibikoresho byo mu gikoni. Ibi ni rushe. Iki gikoni ni iki? Ni umutozo ni iki? Ni umutozo uyu nguyu. Uyu nguyu ni uwo gukora mayoneze, ugakora gukoresha ari guteka isosi. Uyu ni umuntu wakoze? Ni umuntu wa kizungu. Ntabwo dukoresha mu guteka. Ni ukuvuga hano ara izi ni supra izi ni zo kuriraho bibatereka ku meza barabyiteguriza rwose. Turuza kuvuga ngo mutegurire n'abafite undi cyo abyita amasafuriya bikiyose ari amasafuriya. Harimo na n'amapanu n'amapanu
Donc ora no kuvugana nuko bari basizemo n'amazi bari basibwo na umukozi yagize urwa ko araza bagateka mu mireti iki byose bagateka ubuzi bagategura ntacyo amasafuriya se nayo aritekera amasafuriya rwose ubumva iki bita n'ibishyimbo na nasiga nka byiteke ariko se mo ariko yitagaza rwose abashyira rwose hanyuma yamara kiri kihata amashuri yikata amashuri iki byose rwose Ahanga bari mu mafoke. Eh mwatu da bagize. Ahanga rwose hari. Asimara da. Kari kari hirya. Kando mwabona. Eh ni ko rwose rwose. Akano kana gafata umuka. Eh umuka gute. Eh kugira ngo eh mu gihe uri guteka umuka w'ibiryo kugira ngo wenda. Ka ni baba bafite aho babivana. Ah kiri magaze. Nakuvuga imboga amashu iki byose cyangwa bakava gusanga ibijumba. Asuri butiki ijumba muri hoteli. Nibona ibyo wacu. Ibijumba nabyo tushobora kubiteka. Tushobora kubiteka rwose tukabishyira muri oven. Muri cyane ndavuga ku bijyanye na mu kinyarwanda twayita cyane amatsi. Kuko nguko dore nk'urugero. Umuntu ukeneye bya bintu bitabigira amavuta. Ubona. Tukabitekamo hano cyangwa ikirayi. Akabyutsa. Cyangwa se inyama. Kuse mo hariya. Asa iya ageze mu mwerekeje ko bigeze cyangwa benshi baba babizi reka rwose iyo atabizi ariko iyo abizi n'ubundi abenshi twakira benshi ababyeyi baba babizi rwose aza ni umukozi wa mugari wa kazi aka ni agatesti na tunyama yahiye ujye ijomba aho urireba ko umuntu fu amaze kuboneka ntabigeze rwose cyane bitandukanye babiragaragara ko abantu iyo baje ari benshi cyane tubokereza inka yose yose uko yakabaye murabaga mu gace n'aba bantu bakunda ihene zirimo umuceri tugenda batwerekana igikorwa aho umuyokezi iyo nka rwose iyo nka n'ubu bimeze neza cyane kumwe botsi ihene botsi nkuko byose mukiramo byose byose turabikora muvana amahembe yonyine gusa byose mbese turayizana tukayibakorera bakagenda bica aho ngaho bareba ubwo ni nk'ubukwe nk'abantu bafite ubukwe birori cyangwa se bahuje bizinesi bateguye ibirori muri rusange ibirori abantu benshi birumvikana ibintu byiza cyane muri make rero iyi ni kanyina hirizo hoteli niyo yingiye birashimishije ko bari barayimbwiraga ariko amafu ibiti indabo nziza cyane byinshi bitandukanye oya uburyo bayimbwiraga ntabwo bayimbwiraga neza uburi bwo nyibonye iyingiye rwose buri wese nda ahubwo nkanguriye umuntu wese washaka gutembera yaruhuke arye aryame ubu ni nka yose ngo barimokereza cyakora kubera ko nk'inyama ngiye iyo nka yose bakanyokereza niho nashirika ubu twerekeze hehe ubu ngubu rero tugiye kujya mu byumba by'inama tujye aho bakora inama aho ni ngombwa cyane kuko hari igihe tujya dukoresha nk'inama wajya ahantu ugasanga harimo akumba k'imfunganwa ariko baravuga ngo gusa ari inama ya kanyinya ngo niyo ya mbere muri bino bice by'umujyi wa Kigali twe dutegurira abantu bakagenda banyuzwe na serivisi twabahaye cyane rwose ariko nibyo buri nacyo leta ishishikariza abantu utange serivisi nziza wakirane yombi n'abakugana hanyuma wahe serivisi nziza niba bakwifuzaho ntutaba zagaruke rwose bahe kasoma keya ko bita mu zarimo z'amahanga hasigaye urumva ko baba bashyitsi banyu bashaka ni hano baba biganirira bareba batembera bakareba ikirere ariko nyabarongo ntiyahepfo ra ahahepfo ahangaha muraza kwitwereka uburyo umuntu aba yitegeye ari hano rwose oya ni byiza cyane urumva akazi cyane akanakira abantu rwose ntabwo gatangaye ikibazo gafite dukunda abantu cyane urumva baba bashaka kureba ibisimba iyo mu mashyamba hano se ntibihagije ni hoteli rwose sinzi ahubwo ibanga mwarivanye muraza kutubwira mu kanya ibanga mwakoze ibyo mukora ahantu heza ko mwarikuye bitembera muri hoteli tugiye ngo hitwa ahangaha ni muri jaride mu busitani busitani ni byiza cyane rwose utangiye abona
ahubwo se simbona aho umuntu yakwicara cyane birenze hari aho se wagiye tugira nina businyama naho nyana habera aha rwose uba ushaka no kwashinga matente bakora inawe isanzwe habera mu bukwe ayo bukwe bitandukanye umugeni batari gukora ndumva nta cyoze yabuze nta ntabwo baba bamuhenze ntabwo yaba bahenze cyane ibiti babyita ngo kimwe nabi bifite amafu cyane ibiti ni mikindo ni indabo yiza bisanzwe harimo n'imikindo ya kanya hizi hotel rwose ndabona igiti cyo urabona ko ari umuvumo ari umuvumo ayo twita amateka y'igihugu cyacu ivumo niyo byarangaga kwa basokuru kandi aka ofisi na ofisi kajya no mu cyumba cy'inama kigashyira kira abantu benshi iyi ni icyo cyumba gitoya iki ni gitoya kuko mu kirere ariko gisa neza rwose kirasa neza mwuka wayo rwose ndabona abateguye mu gihe ako mufite inama mu kanya nibyo nishyo ndabona abashyitsi n'abashyitsi mwabitegeye ibyo buhagije iki ni icyumba gito cya hoteli ese kucyita gitoya kuko mubona n'abantu benshi bakikoreramo rwose kuko muba mufite ibikoresho byose ndabona n'aho babandikira ibitekerezo iyo bakeneye wenda guporojegitinga ubwo baporojegitinga bakoresheje iyi kara iri hano cyangwa se tugashyiraho iriya sikirini ya porojegita hanyuma turahita tujya dukatira muri resitoranti tugikomeza muri hoteli hano nziza cyane iri kanya yitwa kanya hirizi hoteli tukaba turi kumwe n'umuyobozi wayo manaje hajya ngo twita iradukunda manweri akaba utwerekeze he ngiye kubereka resitoranti aho abantu bafite amafunguro nziza cyane hano hatumenyera igifu ni outdoor restaurant hanze ya resitora ubu muhabona rwose babaye benshi bamwe bakaba bibiri bicara bameze neza bumva banezerewe hariya mo indani ni muri resitora aha niho nyine amafunguro afatira yesi nkuko nabibabwiye rero hari uburyo tugira bw'umwihariko fireplace bwo dukora bwo gucanira abantu bacaniramo hariya kugira ngo bakunde basusuruke iyo bakeneye iyo bakonje iyo bakonje turabacanira rwose bakarya harimo bagashyuhe byiza cyane nta n'umwotsi ujyamo umwotsi uzamuka hejuru umwotsi uzamukiramo hejuru ntabwo wanamenya ko rwose ari inkwi bacanye hanyuma se iki kabindi se akabindi iya ntabwo yari uganze urega numva se inzira ni ikibindi rwose abantu b'ikigo ni kwa kundi dizayini ya kinyarwanda yake ni akabindi k'amarwa utanze asanga harimo ikigage n'amarwa rwose maze rwose k'amarwa rwose ziriya nkwi nizo mucana ziriya nkwi nizo ducana kugira ngo mbese abantu bagire agashyushye baba inkubi cyangwa nimugoroba cyangwa mu gitondo mu gihe cya nimugoroba cyangwa nimugoroba mu gihe ari akantu k'ubukonje ziriya nkwi ushobora kugumana iyo ntabwo zashyiriye arimo cyangwa murazizi inyuma ukuri mu gacaca twebwe tuba dufite inkwi nyinshi cyane muravanamo sitoke y'inkwi tunatuzana uko zishyira dushyiramo hano naho umusorera hano niho bacanira iyo umuntu bamaze kota bakuramo inkwi umuriro akaba iyi ngiyi ni resitora tugiye kubajyana noneho mu gikoni reka duce hano iyi ya resitoranti iyo twakirira abantu bari mu byumba cyangwa se abantu bumva ko bashaka kuruhukira muri resitora batagiye muri jaride ko ari hanini cyane wavuze ngo magana atatu cyangwa ni ibihumbi bitatu ntangaha rwose nk'uko nari babwiye aha rero ni muri sale mu cyumba cy'inama ahangaha ni mu gikoni naho yaba amafunguro tubiri yategurirwa hategurirwa amafunguro ahangaha naho dutekereza ibyo biri bya reservation y'abantu benshi hari iyo kiriya ni icyokezo furu ya nkamwe muyibagiye muyokereza ni mwaza nkabereka noneho igikoni kigezweho nk'ahantu ko nababwiraga tuyokereza umwe yafunze hari afunze naza kuyifungura muyirebe cyane nta irimo yagezemo cyangwa muzashyiramo yose tuyotare komande irumvikana iyange yo muyimbikire nzayi
n'izakurikiraho. Aha tugeze aha ni mu gikoni rero neza twari tubasubije akomereka ni umushefu niwe shefu gikoni shefu samu si ok samu nanjye nitwa Niyonkuru ni karibu murakoze cyane tugusanze hano rero mu cyo gikoni cyiza cyane tubona kino hoteli Kanyahisi his hotel kandi dusobanure muri make uburyo igikoni cyacu gikora amafunguro mutegura uburyo muyatangira kugeza ku musozo umwakiriya abakiriya banyu hano rero tugira amafunguro atandukanye tugira African kitchen tukagira European kitchen Asian American even American tugira ama kitchen agiye atandukanye bityo ariko tukagenda tugira n'umwihariko wacu nka Kanyahisi resort ok umwihariko hanyuma yerekana ko mbese umuntu wese wo ku isi wese arahisanga cyane rwose umwihariko wanyu wo muri Kenya ni uwuhe umwihariko wacu tugira nk'ihene yo mu ifuru udashobora gusanga ahandi iba itekanye n'umuceri rimwe na rimwe hari n'igihe cyane cyane nk'abantu b'abamaziramu amaziramu n'abaki n'abamizirima abayisilamu ni ukuvuga ngo hari igihe baza bakadusaba yuko tuyibatekera ibyo bita micwi noneho micwi iyo aba ari intuza intama yego ubwo rero ni ukuvuga ngo icyo gihe duhita duhindura gice aho kugira ngo dukore goti tugakoresha matoni inyama y'intama ariko hagati aho ngaho hari n'ukuntu tugira n'ibintu by'amapikiniki amapikiniki eventi hano dukunda gutegura ni ukuvuga ngo hari igihe nk'abantu baza bakadusaba yuko tubategurira inka yose inka yose n'amahema ariho byose uko byakabaye icyo gihe ni ukuvuga ngo tugira uburyo tugiye tuyitekamo ku buryo abo bantu bose baryoherwa bakishima cyane kuko icyo gihe iyo baje muri picnic akenshi dukunda gukora hano kuvuga ngo bahera mu gitondo birinda bageza mu masaha y'ijoro icyo gihe iyo nka tuyiteka mu buryo butandukanye duhera kuri boyiro nk'ifunguro rya mu gitondo noneho bikaza kugera igihe noneho boyiro amasaha yayo ahera mu gitondo nka breakfast bikageza mu masaha sita noneho nyuma ya saa sita ubwo duhita dutangira gukora ya nka nyamacoma nko mukotsa tukotsa tuyotsa mu ifuru tukongera tukanayotsa no ku cyokezo dusanga nka babu ibyo bita babuci ubwo rero ni uko nguko inka yacu tuyitegura kurinda barangiza dusoza twakoze bariye bahazi hano se nk'icyo ugiye kutwereka uri gutegura nk'aya masaha sita uwo mwimerere wa Kanya ni uwuhe ifunguro nshobora kubategura nonaha ryihuse ni ifunguro rya siziringi ariko yo muri Kanya yanyu umusozi wanyu ibikorwa ritewe muri make na nkurota nk'umwe ibikoresho mwitegura ni nk'ibihe dufata inyama z'inka zisanzwe ariko aba ari iyo bita bifu fileti y'amaroti ariko ni inyama yoroshye cyane kuko iba iri kwiki iri tenda iroroha kugira ngo umuntu ayitegure icyo gihe rero ni ukuvuga ngo urayikata ukayikatamo iyo bita bifu siripusi ni utuntu ugiye ari tureture noneho warangiza ukayikorera iyo byo bita marinesheni ni ukugira ngo inyama iryohe yinjiremo ibirungo noneho warangiza noneho ya nyama yacu ukagira gute ukayishyira ku ipanu ariko icyo gihe iba yabanje kumara umwanya mutoya muri refrigerator uri gukora ibindi rero tuyiherekesha umuceri ariko uri umuceri urimo amagi n'imboga niko biba biryoshye cyane biba biryoshye cyane umwihariko kuko abantu benshi iyo baje baba komanda iyo umwihariko wa Kanyinya ni ukuvuga ngo hano duhora duhindagura our speciality kubera yuko ni ukuvuga ngo iyo buriya si mu rwego rwo kwirata ariko ni ukuvuga ngo I'm famous ni ukuvuga ngo ndi umutetsi usanzwe ubizibereye uri expert muri byo kubera ahantu henshi nagiye nkora hatandukanye ufite inararibonye buhambaye bisi cyane kuko nabitangiye nkiri umwana ntabwo maze n'imyaka
ariko nubura cyane muto nubundi rakaze cyane turabona ibyo yanahumura cyane mu kanyenda waduha turyeho natwe tubeko amafunguro y'ikanyenya yego kandi mukomeze cyane kandi turi rero mu gikoni cya Kanya Hirisi Hotel gikoni cyiza cyane ubona kigezweho kandi gifite ibikoresho byose bikenerwa adusobanura uburyo bafite inteko zitandukanye hari izo abanyaburayi baza bisangamo hari abanyamerika hari abo muri aziya hari abo muri afurika hari muri Australia ariko by'umwihariko bakagira ngo inteko yabo yo mu Rwanda ariko noneho yo mu gace ka Kanyinya bitegure kuburyo benshi baza abana bati mu byo ya yindi yonye Kanya ni dushaka ubwo tuba rwose igikoni ko tukibatuye nacyo nkuko twabonye ibyiza biri muri moteri n'igikoni kiraza kiri mu musozo w'ibyiza biranga ino hoteli y'icyitegezi ku musozi wa Kanyinya mura biguhinda muri rora iyo ko eh ari turashya mhm yo yo tiene un vacío a curtir ahí dice yo te dice fata ye kurya se ni gutangira rwose ubwo no gusenga ndabusengera kwa mafunguro imana iduhaye akoze mana yacu ari cyane ngira umurangire kuko yagiye ko by'abazungu ntago babimenyereye ariko ndagerageza serivere agiye kutuzanira amasahani ari kuzana amasahani hanyuma saruriyeho iyi ni isiniya se ya Kanyinya ya kizungu turagiye Kanyinya n'umwe ariko Kanyinya n'umwe ariko rwose iyi ibi byo bitangwa iki ko giye mashya kurya ibintu byose rwose iyi ni seasoning kifa agiye kuza gusobanura uko bigenda nk'abari ni beef seasoning iyo ni vegetable rice ubwo nukuvuga ni umuceri urimo imboga uvanze n'imboga uvanze n'imboga kifa igikoni aragaza gusobanura uburyo yabikozemo iyo dusobanuriye kugira ngo abantu barye ibintu tujye turya ibintu tuzi byakije umwe yari rwakanya rwose ni yatari kose fwo yego dusobanura ibintu byo tugiye kugira uburyo bwi ahetse kuri tu ani wa mwe yakoma tugiye wa muri Kanyinya e muri Aziya no byako eh bikaza mu kamwe mutsi ariko ahanini batani bitimuri siwa muri kanyi turye se cyangwa mu bitimuri dusanzwe turye se eh okay amavuta iyi tugiye kurya cyangwa tugiye batani Nari yagutse uborimo nokuvuga ngo ni ni sahani yacu ino sahani yese ni sahani no ni sahani uno kujya gutya juwa juwa ndo na ni yuko ari ni nyama ni imbehe imbehe hagezweho wa ufite kiri kiko yego kabisa ariko hari nabantu n'ubundi batwikunda ayi kaji none ukuvuga ni nkuko ubu ari ni ha ikomoka muri Aziya rwose ubu yamutunyanje rwose igeze wanyu Kanyinya mushaka karusho Kanyinya Hotel
hanyuma gutambagira no gusura ibikorwa byayo byiza by'indashyikirwa kandi ubona ari iby'ingenzi. Hoteli ishingiye ku muco kuko ibikoresho hafi ya byose bihari bakoresha ni made in Rwanda, ni bikorerwa mu Rwanda. Twaba rero tugeze ku muyobozi ushinzwe imenyekanisha bikorwa muri iyi hoteli, kugira ngo mutajye mwatwigurwanya igiti cyane, hanyuma mutubwire muri make iyi hoteli yanyu ya Kanya yigeze iteye make. Murakoze. Nitwa Uwimana Joseline, ni marketing manager wa Kanya Hills Hotel. Mu magambo make mvuga ngo ashinzwe kumenyesha abakiriya ibyiza by'iyi hoteli na serivisi dutanga, hoteli itanga ku bazikenera. Kandi nanone nkagaruka nkamenya niba umukiriya hoteli yakiriye yabashije guhabwa ibyo tumugomba ndetse n'ibirenze ibyo we yatekerezaga ko twamugombaga. Mu magambo make rero, Kanyinya Hills Hoteli mwabibonye ko ni hoteli iherereye ku musozi wa Kanyinya. Mwabibonye ko hari amashyamba, hari amahumbezi. Navuga ngo umuntu wese ukeneye kuruhuka mu mutwe, mwahumva ko hari akayaga, mwabonye ko hari utunyamaswa dutandukanye nk'inkende ushobora kureba nawe ukumva urishimye. Hafite umwuka mwiza, hafite umwuka mwiza ku bantu bari kurara mu byumba bya hoteli, hafite umwuka mwiza ku bantu baje kuhaganirira, ushaka ahantu hiherereye hari umwuka mwiza, hameze neza. Ku bantu bafite nk'iminsi mikuru, iminsi mikuru, ubukwe, amaniveriseri, hoteli izi, ibyo byose hano haba hatuje kandi hameze neza, buri wese yahagera akabasha kwishima. Twakira kandi n'amanama atandukanye. Iyo umuntu ari hano mu nama ntabwo ashobora kugira ikibazo cy'ubushyuhe, ntabwo byashoboka. Arinda arangiza inama akiri mu mwuka mwiza, yumva ntihakonje ntihashyushye, kubera ko urabona ko ni hoteli iri hagati mu mashyamba. Ikindi iriherereye ukunze kubona ko abantu benshi baba bari gukora nk'amanama, ariko ugasanga hari nka bamwe basohotsemo baragiye nko mu tundi tugahunda twabo bakaza kugaruka inama yenda kurangira. Umwihariko wa hano ntabwo byakunda kuri bene abo bantu. Nicyo cyiza cyane cyo kuhakorera inama, buri wese iyo ahageze yumva atahawe, yumva atava mu nama akayijyamo kandi akarinda yisoza. Ikindi cyiza ni umuntu yavuga nk'umwihariko muri iyi hoteli, cyane cyane tuzi ko hoteli akenshi twibanze ku muco nyarwanda. Mwagiye mubibona amatara y'iyi hoteli akoze mu gicuma, igicuma natwo tuvuze ko tuvuze mu muco nyarwanda. Mwabona imitako myinshi, ni inkoko, ni bya kinyarwanda byose. Mpereye no kuri izi ntebe twicayeho, urazibona uko zimeze, nazo ziri mu biti. Ni umuco nyarwanda twibandaho cyane tukawugaragaza, ndetse winjiye no mu byumba, ibyumba ngira ngo wahayiboneye, harimo ibitanda byiza cyane. Sinzi ko muri Kigali hari ahantu hari hoteli ifite igitanda nka kiriya. Kiriya gitanda kirimo, uretse no kuvuga ngo twerekane umuco nyarwanda, niyo ukiryamyeho wumva urasinzira neza. Umuvango iyo uri muri kiriya cyumba n'umuyaga urimo, urareba ukajya ubona ibintu byinshi utazi, ku buryo wumva nawe hoteli ubwawe uyitunze. Hanyuma ku bindi bijyanye n'umuco nyarwanda, twavuga ko no mu mirire, mu buryo dutegurira abashyitsi bacu, nubwo dufitemo izindi ndyo z'ibindi bihugu bitandukanye, ariko akenshi abifuza kubirya ibiryo nyarwanda turabitegura. Waba ukeneye umutsima w'amasaka turawutegura, amadegede, imyumbati, ndetse n'umutsima w'amasaka dushobora kuwukatisha. Kera niko bawukataga, ushatse no kuwuraza twawugushyira mu kiro ukabye kuri fureshi umeze neza, kandi ntacyo wabaye kandi ukonje umeze neza. Hanyuma muri iyi hoteli kandi tuvuze ibindi twavuze tuhakirira n'abana, yo ku ruhande rw'abana, abo bana batazi iby'umuco nyarwanda. Wenda ngira ngo mbe nanabateguza, mu minsi iri imbere tuba dufite inzu itakarindwi y'umuco nyarwanda,
tunashishikariza abanyeshuri kuzajya baza iyo nzu bakarebamo ibintu batazi nako ababyeyi benshi baba bafite abantu tugasanga umwana ntahagaze inkoko ntahagaze imbehe ntahagaze umuvure ntahagaze agatuma ngo nyinshi ukaba wabimubwira nkane n'ibyo ari byo ntazi igisabo mu minsi iri imbere tuba dufite inzu ikubiyemo ibyo bintu byose ku buryo bw'ishuri dushobora kubakorera ingendoshuri bakaza bakereka abantu batiriwe bajya kure kire bajya kuvuga ngo bagiye gutare mu rutari bagiye he bakaba bazana guhita nyinya buri mwana wese akabona ikintu cyose kigize umuco nyarwanda ibishyimbo bitetse bitogosheje bimeze neza abona uwo mutima akamenya kuvuga ngo ndabararikira ko mu gihe gito iyo nzu nayo tuba twita ni muri kanyinya twirize hoteli tugikomeza wenda amatwereda amatsinda ese iyo hoteli icyo ndimba bingahe ese aho bantu kuri inama n'abayakiriye muri mategeko y'uyu murongo yumve ko ibisabwa byose kugira ngo umuntu abe yaza muri hoteli abihasanga ego murakoze iyi hoteli ifite ibyumba bitari bike ibyumba 37 urumva ko ari ibyumba byinshi cyane hanyuma umwihariko w'ibyumba byacu harimo umwihariko utangaje hari ibyumba bisanzwe nimwe ndavuga ko ari nk'iby'ahandi ndetse ko imbere wasanga bikomeje kimwe nyinshi n'imwe kugaragaza umuco nyarwanda ariko noneho tukagira n'ibindi byumba umuntu yavuga ngo ni nka viyayiti ibyo byumba umuntu yavuga ko bifite umwihariko wacyo ibyo byumba buri cyumba kiba gifite aho guparika imodoka yawe ni ukuvuga ngo winjiramo ugakingura amarembo ukinjiza n'imodoka yawe ugakinga ni icyumba ushobora kwakiriramo umuryango wawe ushobora kwakiriramo abashyitsi nta wundi muntu n'umwe winjiyemo uretse wowe wenyine n'imodoka yawe ukayiparika n'imbere uwo ntekereza ko ari umwihariko cyane dufite hano kuko ndumva hari ahandi baba barabibonye ntabwo nkubeshye ntabwo ngira nanjye nkungiwe nkungira rwose ngira ngo n'abanyarwanda bose baraza kubibona ku mafoto baraza kubyirebera neza ni wo mwihariko wacu wa mbere w'ibyumba byacu hanyuma tukagira n'ibyumba bya famiye famiye ishobora kuza ikararamo n'umuryango umubyeyi ababyeyi n'abana babo abana bakaba bafite icyumba cyabo n'ababyeyi bakagira icyabo ndetse rimwe banakenera kwitekera bakaba basanga n'igikoni bakaba bakunze kugiye kuhamara ukwezi twe n'abana bacu bari muri vakanse barimo baruhuka babonye ko dufite ikibuga hariya tumenamo imipira abana bagakina bakisanzura bagakina n'inkende yabonye ko zizi kurya imineke ku buryo umwana ajya kuhava yararuhutse mu mutwe ndetse n'ababyeyi barabashije kuruhuka mu by'ukuri navuga ngo iyo umuntu aryamye hano muri kanyinya ntabwo gutandukanye biba byoroshye kubera umwuka waho ntabwo gutandukanye iyo ushaka kuruhuka ushaka kuruhuka siterese buri wese namutangira kuza muri iyi hoteli akubwiye ibyo byumba wakira resitora akaba icyamba gikora n'amafunguro yabikoze neza ese ni ikiri umusaba rero w'abanyarwanda bose muri rusange kugira ngo bitabire ugana na hoteli y'icyitegererezo ifite ibyangombwa byose ishingiye ku muco cyangwa ahahereye cyangwa ahantu hisanzuye ni iki umusaba abantu bose ari abanyarwanda bose muri rusange ari abikorera ari abakora leta ari urubyiruko ni iki umusaba muri rusange murakoze icyo numva twasaba abanyarwanda bose nababwira ko muri kanyinya hirizi hoteli twababwira ko ibintu byose birahari ivanga hari abakunda gufata urugendo ugasanga bagiye za kinigi abandi bagiye za butare abandi bambutse igihugu ariko kubabwira ko muri hoteli iby'ingenzi byose birahari ushaka kumenya ibijyanye n'umuco nyarwanda urabihasanga abikorera ku giti cyabo bakeneye gufata umwanya wabo wo kuruhuka baza muri iyi hoteli kuko yabafasha kuruhuka bakongera bakomeza bizinesi zabo bameze neza umuntu wese utarahagera n'utarahasura namukangurira nibura kuzaza akabanza akareba akabona ko ibyo tumubwira ni ukuri kandi akabona ko binarenze ibyo turi kuvuga urubyiruko na rwo ntabwo twarwibagirwa ndetse nahereho mvuga ko cyane cyane nk'abanyeshuri bashobora kuzajya baza bakareba ibijyanye n'umuco nyarwanda badasobanukiwe ikindi kandi tugira ibitaramo tukagira ibitaramo mu rwanda tukaba dufitiye abacuranzi nyarwanda bari mu ndirimbo za gakondo bashobora gutaramira abantu
indirimbo za gakondo banagaragaza umuco nyarwanda tukagira n'abandi nabo bataramira urubyiruko rw'ubu bakishima ibyo twakwita nazahomuriza nahanga na ambiyanse hari ambiyanse agumye urubyiruko rukumva rwishimye n'abandi bantu bose muri kanyamiriza hoteli ni ahantu kandi biragaragarira amaso hanyuma rero wenda mukakaye kwa buri munsi bivuze ngo nawe namwe mu Rwanda akoze umuti bakora neza bakabakira ariko byibura bishobora kugira ibibazo bimwe na bimwe duhura na byo ari na byo na masara yenda leta hakomeje kugira ngo hoteli yacu cyangwa se ibikorwa twakoze aha ngaha bishobora gutera imbere kuregera abari mu muryango murakoze wenda icyo twasaba ubuyobozi cyangwa se leta urugero wenda navuga haba hari iminsi igaragaza umuco nyarwanda nk'umuganura n'indi minsi nk'iyo ngiyo abanyarwanda bakwiye kugaragaza umuganura hamwe urugero cyangwa se indi minsi igaragaza siporo ikibuga kinini abantu bashobora kuza kwidagadura abakiriramo n'indi minsi yose igaragaza umuco nyarwanda cyane cyane nawe twibandaho cyane ariko n'abakeneye gushaka ibindi byishimo mu bundi buryo butandukanye nabo bakaba bakugana ariko nk'umwa leta wende icyo twavuga yadufasha nk'uko tuba dushaka gufasha abanyeshuri kumenya ibijyanye n'umuco nyarwanda nayo ikaba yadufasha gushishikariza ibigo by'amashuri mu biruhuko ikigo runaka kikaba cyamenya ko muri kaminuza duhari ibyo twagufasha bikongera ubumenyi ubona ko abarimu bigisha ikinyarwanda kenshi biragorana ariko iyo afite ibyo areberaho ibyo yize mu ishuri twebwe hano natwe twafata kubibereka ibyo nabyo twumva kandi n'icyenda yadufasha kuri icyo kintu mu gihe twaba tumaze gutegura iyo nzu igaragaza umuco nyarwanda konti nanone ahantu hisanzwe kandi hanini hari amasare hari ubusitani ni iki musaba abantu bategura nk'ubukwe kugira ngo mbese babashe kujya baza kuba ariho bitegura baba ariho baza kuwukoreshereza n'abafite inama rusange yaba amakoperative yaba ibigo bya leta n'ibyigenga noneho umuntu agiye nk'umusore n'abakiriya menshi yifuza nk'ahantu aruhukira kugira ngo ategure umutwe abakinnyi bayo muri abaseke bose kugira ngo mbese baze bagana hoteli yanyu bishimye kandi bakeye bitewe n'ibikorwa byahindutse wenda ntihereye ku bantu bategura ubukwe cyangwa se bagiye gukora ubukwe twabamenyesha ko dufite ikintu cy'umwihariko kuri abo bantu ikintu cy'umwihariko ku bageni dufite ahantu hanini cyane bashobora gukorera ubukwe bw'abantu benshi ndetse bakaba banahatwikururira ariko noneho umwihariko wa mbere ni uko abageni bahakoreye ubukwe bemerera iminsi ibiri yo kurara mu gihugu kugira ngo kandi umuntu yabigende neza babona umwanya wo kubanza kwisanzura ari abageni abizi ko akenshi iyo uri iwawe mwarayimusezeranye abashyitsi kenshi barabagira ngo kugira ngo ugire iwawe ariko iyo babikoreye ubukwe mu hantu bakabaha iyo minsi yo kuba bari mu byumba nta muntu ubaderanye barinda bahava bameze neza na nyubako bari kujya mu rugo kujya kwisanzura abashyitsi bawe hanyuma abandi nashishikariza kuko na sitatifu dufite ahantu hanini cyane bakuze bakaba bari no muri hoteli bagategura amarushanwa yabo neza kandi bakaba banahiyakirira bakabakorera amanama kandi ibintu byabo bikagenda neza benshi usanga batanahaza benshi batazi ngo bajya he bakagira rero inama ariko noneho turashishikariza bose baje mu hantu amakoperative nayo ba bantu bahurira hamwe ari benshi ahantu hanini pe ahantu hanini ho kwiyakirira sinabyo gusa kandi n'ibindi birori bitoya maniveriteri guteri izi ni ahantu heza cyane dufite jaride yihariye y'abantu bo gutera izi niba ufite ibirori bya maniveriteri sinzi ngira ngo twaje twatemberera twaharebye ariko aho hantu harihariye cyane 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 abantu batera izi dekorasiyo irahakorera sare na dekorasiyo ku bantu batera izi n'abakora maniveriteri sare y'ibahereye na dekorasiyo ku mwihariko basanga twayitegura nababwira rero ni umusaruro muri kariya kiri kuzikora mu gusoza rero ibanga mwamukoresha muri ko twagiye dusa mu hoteli nyinshi ibanga mwamukoresha ku buryo hoteli ari nziza ku buryo ubona inagiye abayigana
ibanga mwihariye muri kanya yisukuriye murakoze ibanga rya mbere twihariye muri iyi hoteli yacu ya kabiri muri hoteli ni ugukorera ku gihe ni ugukorera ku gihe iyo uje uje gufata amafunguro amafunguro yawe niba ugomba kuboneka na minota cumi n'itanu na minota cumi n'itanu kubahiriza igihe ni umuco twabigize umuco kenshi usanga tubangamira abantu mu gukererwa hari igihe umuntu ashobora kuza afite indi gahunda avuga ati muri kamina ndahari iminota mirongo itatu mfite nkomereza mu zindi gahunda iyi minota ye rero turayubahiriza niyo mwihariko wacu wa mbere wo kujya mu rwanda mu by'ukuri rero icyo narinje kuvuga nongera ku byo mugenzi wanjye yari yavuze dufite parikingi nziza cyane yagutse ishobora kujyamo n'imodoka nka 200 ndetse zisaga ko urebye niyo zirenzeho zirakomeza mu by'ukuri zikajya zifite ahantu heza cyane baparika abantu bose bakiyumvamo ikaze bakumva ko imodoka zabo zirinzwe dufite n'abantu bazicunga dufite abashinzwe umutekano ba RGL dufite ndetse n'abakozi bacu b'umwuga babihuguriwe baba bari in touch bakomeza bareba imodoka z'abakiriya ko nta muntu ushobora kuzihungabanya cyangwa se ushobora kugira ikibazo.